izina rya guverinoma mu izina rya ko duhagarariye turishimye mukomereza uru Rwanda rwacu dukomeze tuzamura idarapo hejuru rwose bigaragara nta kindi nababwira atari rwose mwakoze cyane turanezerewe turishimye Você curtiu? Abandi bakinnyi bose yari amaze kureba kuri ya mashini yo gukora gukina
uvuga ko ibintu byari bimuri mu asa nk'ahatuje noneho uko yarabyifuje kuva kera yavuye imuhanga ubu agiye gusubira imuhanga atuje n'ubushize bava muri Kenya mu gikombe cya gisirikare yajyaga bategereza ku kibuga cy'indege arazibahereza impano hari hasigaye amuhaje yo mu kihati rero arishimye cyane urishimye cyane ndumva Y tipo ahí. Ah, okay. Yo ni yo mobili. Ariko sister akantu amasegonda gusa gatse. Ibi bintu biteguye ku igihe kingana iki kuki wabitegure ku bakinnyi bamwe? Yo gusemera. Yuko atize imana zihadi nitwaye neza yatsinda ku mupira w'amaguru wa peri ndamusimiye cyane ubwo yagiye mugabo n'iburayi icya mbere navuga nabanza kwanza nashimira imana kuba umukino wagenze neza ku bwanjye mbyakiriye neza ni ibintu bishimishije kuba dutsinze ibitego birindwi navuga ko ari ibitego icumi mu mikino ibiri navuga ko ari amateka nibwo bwa mbere twabyaba ku Mavubi navuga ko nishimye cyane Yannick tukubonye mu mikino ibiri ufite umukino wa mbere watsinzemo igitego n'umusasizemo igitego ni iki urimo ukoraho kugira ngo Yannick tutatumenyere atsinda atsinde muri ino minsi ikintu navuga ni kuba focus mu kazi kanjye ikindi nkumvira umutoza nkumvikana abagenzi banjye n'ikindi nkakora cyane nta kindi narindi banga hanyuma Yannick benshi ntabwo tuzi ko wagiye muri Suwede ariko kubona amakuru ya ekipe ukinamo n'ubuzima bwawe hariya biragorana cyane tubyuremo muri makeya Yannick muri Suwede abaye hate muri rusange Ntabwo navuga ko bigoye ko wamenya amakuru yanjye kuko ubu ngubu ikoranabuhanga ryaraje ni website gusa ekipe ugakurikirana amakuru yanjye yose imikino yanjye yose urayikurikirana iyo winjiye muri website ya ekipe yanjye iyo uzi izina uwinjiramo bagahita baguha amakuru yose navuga ko mbayeho neza hariya nta kibazo mfite kandi na ekipe yanjye imeze neza navuga ko ibintu byose bimeze neza nta kibazo Yannick tubwire iyo umuntu avuye mu Rwanda akajya mu Burayi akenshi ari niwe akunda kugorwa n'ubuzima Yannick ni iki cyamugoye akigerayo navuga ko ntabwo biba byoroshye nk'uko ubivuze ntabwo biba byoroshye by'ukuri n'ubuzima uba ugiye gutangira bushyashya ntabwo ari ubuzima nari nsanzwe nzi ntabwo ari ubuzima nari nsanzwe menyereye navuga ko byabanje kwanza kungora iyo ugiye mu mahanga urimenye navuga ko urimenye utangira uritekera ibintu byinshi cyane kandi igihugu nagiyemo ni igihugu cyari kirimo ni igihugu hari imbeho nyinshi cyane naje ari mu bukonje bwinshi cyane navuga ko aricyo kintu cyanonze cyane n'ibyo bintu byo kwitekera ntabwo nari nzi guteka urumva ko byangoye cyane navuga ko ibyo ngibyo nibyo byangoye cyane kuko n'ubu leta z'ibihugu akenshi abakinnyi baturuka mu Rwanda Afurika cyane cyane abirabura usanga bakorera ibikorwa by'irondaruhu hari muri cya gihugu bimeze gute birebana n'irondaruhu bakinnyi cyangwa se ku bantu baturuka muri Afurika irondaruhu kubirabura navuga ko igihugu cya Suwede ntabwo ni igihugu cyiza ni igihugu bubaha abanyamahanga uzanye rasisme mu bantu ufite uburenganzira ni igihugu baha uburenganzira umuntu umuntu azanye wenda rasisme kuri we akabikuzanaho ushobora kuba wamurega ufite ubushobozi bwo kuba wamurega inzego abayobozi bakamukurikirana navuga ko ibyo ngibyo ntabwo bihari na ekipe nagezemo ni ekipe yanyakiriye neza hari harimo n'abanyamahanga abakinnyi bakina muri Ghana Nigeria Congo Kinshasa navuga ko nta rasisme introduction yawe muri ekipe yagenze ite se wese ubona muri ekipe cyangwa byagufashe igihe kugira ngo ubashe gufatisha nkihagira byabanje kwanza kunkunda kuko nasanze bari hejuru cyane umutoza nakoze imyitozo ya mbere umutoza yifuza kuba nakora ibyumweru bitatu njyenyine bari kunkoresha kubera babonaga abandi bari hejuru cyane nanjye ndi hasi ntabwo biba ari byiza cyane hari n'igihe nabona mu mwimvu naho ngaho babanje kwanza kunkoresha imyitozo ku giti cyanjye mbasha kuba nagera kuri level yabo ariko umutoza navuga ko nakoze test yaramfashe ayambonye ko mfite talent wenda aricyo nabafasha navuga ko
ntago byanonze cyane kwinjira muri ekipe ibanzamo byaranyoroheje yanike kuri statistique muri Sweden bitewe gute nuvuga ngo uru mukinnyi ubanzamo ese ni mumaze kubanzamo wabo bamaze gukina ibitego bingahe tugire muri rusange yanike birebana n'imibare muri ekipe oh statistique zanje navuga ko meze neza match zose narazi kinye kireka match imikino ibiri nta kinye umwe nabonye umutuku undi mbona amakarita atatu akurikirana imyondo itatu nizo match ebyiri nta kinye gusa ikindi maze gutsinda igitego kimwe ariko ntabwo ari igitego cya shampiyona kuko turi muri pre-season nibwo natsinze igitego cyanjye cya mbere ntabwo ndonga kandi gutsinda kuko nakuri kuri gatandatu y'inyuma cyane ntabwo mbasha kuba ntagira mu izamu cyane ariko ikipe yawe iri mu cyiciro cyo hasi ekipe ya uko ubyumva iri ekipe ifite iyi gahunda ni ikipe ifite gahunda yo kuzamuka ese kuri yanike we ekipe urimo kuri hasi waba ufite izihe ntumbero ntabwo iri mu cyiciro cyo hasi Sweden ni igihugu kinini cyane nk'uko abenshi bagiye bibeshya Sweden ni igihugu kinini cyane ni igihugu shampiyona ni shampiyona nyinshi cyane ni shampiyona nyinshi cyane navuga ko ari ni deuxième division ekipe yanjye unarebye no muri shampiyona ihagaze neza iri ku mwanya wa gatatu ubungubu navuga ko ihagaze neza navuga ko ibintu bimeze neza yanike wanyuma wowe ufite iyihe gahunda ni ekipe ekipe urayigwamo cyangwa wari ugutekereza kuba wajya no mu yandi mashampiyona akomeye yana ekipe zisumbuye ku ekipe urimo nk'umukinnyi nkanjye mba nifuza kuba nagira ku rundi rwego nk'umukinnyi nkanjye ndi gushyiramo imbaraga kugira ngo nzabashe kuba naboneka mu yandi mashampiyona akomeye ku isi yose kandi ndizera ko imana izabifashamo kuko nize neza mati zose ndi kuzikina n'izi mati nkinye izi mati ebyiri nkinye muri ekipe nasiyonali navuga ko ari ishusho nziza yereke ujya kugenda wabanje guca mu murenge ku bwawe gahunda ufitiye umuryango ni baraguma mu rwanda cyangwa ufite gahunda yo kubambuka ukabajyana mu rwanda y'u burayi ufite konti y'umwaka umwe ntabwo biratungana ariko nimbona indi kontra ekipe izabimfashamo kuzana umuryango kuko hariya ni kubera nari mfite umwaka umwe niyo mpamvu batigeze baza ariko mbonye undi mwaka ndizera ko nzabona kontra y'imyaka myinshi nk'imyaka ibiri bashobora kubimfashamo nazana umuryango wanjye ukamba hafi kuko ni ibintu bategeka barabyifuzaga kuba baza ariko nabonaga ko bigoranye cyane nifuzaga kuba nabanza kwanza kwiyadapta kugira ngo mbashe kuba namenyera igihugu neza cya Suwede navuga ko ibindi bizaza mbere hanyuma dusoza ekipe ya mufite ubungubu umaze gukina imikino mu matsinda y'icumi wayibonye gute gurupe yose muri rusange urayibona gute gurupe iri gutanga icyizere ko mu mikino iri imbere muzitwara neza ni ibintu biha amaso buri munyarwanda kuba izi matchi ebyiri dukine ni matchi twitwayemo neza navuga ko icyizere gihari cyane cyinshi cyane kandi hari ibyo tuje guhindura hari ingamba twafashe nk'abakinnyi muri rusange twaraganiriye navuga ko twatangiye neza